abakuye mu byabo niruka ry'ikirunga cya Nyiragongo barimo impunzi z'abanyekongo n'abanyarwanda barashimira leta y'u Rwanda n'umuryango utabara imbabare ku Croix Rouge y'u Rwanda uburyo babakiriye mbere na mbere bavuga imyato leta y'u Rwanda bagakurikizaho ku Croix Rouge y'u Rwanda izi ni impunzi z'abakongomani zicumbikiwe mu nkambi ya Busasamana zishimira umuryango utabara imbabare ku Croix Rouge y'u Rwanda bavuga ko yabahaye ibikoresho by'ibanze birimo iby'isuku ibiryamirwa n'ibindi na Croix Rouge y'u Rwanda tugeje ibindi byangombwa bisabwa byose twabonye uburingiti tubona amapura tubona ubukosi je continue à remercier notre Croix Rouge rwandais parce que je peux dire ndakomeza nshimira Croix Rouge y'u Rwanda kubera ko kuganye navuga ko bafite umuntu bakoresheje imbaraga kubera ko abantu bose babonye ibikoresho mwanya muto hari ibiringiti imikeka yo kuryamaho icyo kunywa ibisuguti hari amata inyange ndashimira imiryango yose mpuzamahanga yadufashije turashimira Croix Rouge yaduhaye amasafuriya icyo kurya imiti ibiringiti n'ibindi naho bahawe inkunga na Croix Rouge y'u Rwanda bo mu murenge wa Rugerero akarere ka Rubavu bashimira uyu muryango bavuga ko kuva ikirunga cya Nyiragongo cyaruka batari bwigeze bagira icyo bashira mu kanwa ndetse no kuryama ngo byari ingora abahizi inkunga bahawe ikaba igiye kubakemurira ibibazo by'ibanze sirema nko guhera kwa gatandatu ubu guhera kwa gatandatu nshobora kukubwira iminsi ndiye mu guhera kwa gatandatu twari turi kurara hanze rya guhera kwa gatandatu ubu ndibuza ngiye gushinga ihema nanjye ndyanze twararaga hanze umuyaga buri kintu cyose kandi Croix Rouge turayishimira muna yidushimire pe iradufashije ubu ngubu niyo nkunga y'ibanze twari dukeneye. Umukozi wa Croix Rouge ushinzwe kurwanya ibiza Karangwa Eugene avuga ko Croix Rouge ari umuryango ubereye wo gufasha abari mu kaga ari nako bafashije impunzi baziba ibikoresho by'ibanze ndetse n'ibyo kurya bakaba banakora ubukangurambaga bujyanye n'isuku n'isukura mu rwego rwo kurwanya icyorezo cya COVID-19 ari ubukangurambaga bujyanye no kwirinda COVID rero nuko abantu ari benshi ari ubukangurambaga bujyanye n'isuku n'isukura nibo babagaburira kenshi nibo babaha ibyo kurya ibyo batanze ari ngo atari kwari utanga ibyo kurya gusa ariko nibyo kurya dutanga iki ni ibikoresho bindi dutanga by'ibanze ni biringiti aho umuturage abona ibiringiti bibiri cyangwa se umuryango ndetse naho dutanga imikeka yo kuryamira ibikoresho byo navuga byo by'igikoni amasahani ibiyiko n'ibindi turatanga amasabune menshi ndetse na masks zo kwambara ndetse hari n'ibyo kurya byatanzwe nabyo nk'abandi bafatanya bikorwa kugira ngo bagaburire aba bantu baturutse muri Congo. Croix Rouge y'u Rwanda ni umuryango utabara imbabare mu gihe cy'ibiza uretse gushimwa n'impunzi z'abanyekongo uyu muryango ukaba unageza ku baturage ibikorwa remezo bitandukanye bibafasha kwiteza imbere nk'amazi meza imishinga itandukanye n'ibindi. Croix Rouge y'u Rwanda ni umuryango wavutse mu mwaka w'1962 ukaba ushimwa n'abaturage mu turere twose tw'igihugu. Patrick Maisha, TV10 mu karere ka Rubavu.